umurimo TV nume mukire numbabaza umutima ndagukunda kandi ndifuza kukwerekana mu muryango wanjye kuko ngufite gahunda nziza ndamubuza nyuma noneho kuko ngiye nyine namujyanaga mu bintu by'agakiza ko kwica atari byiza ko nyuma birangira amwishye kuberekera yaramufitiye ngo by'amasambu ari gupfa nibiki kugira ngo birangira mwishye ze gukemuka hakaba hari umuntu warubizi bamubariza kuri telefone kandi akagikembura ese ubwo ari wowe ari nange muyobozi ugenda mu bandi bayobozi atari ububanza mpuye narwo rwonyine umbwiru umunyumvisha ute ko ubuhamya butangira kuri telefone gukorera mba mfite isoni pe afasha ibyo wakoze madame ibyo nagukoreye wana undi muntu agakwiriye kubikora rwose Nimesi bidibura ugomba kugenda. Ntabwo nagerika ugomba kugusanga hano. Usurumba yabifatata. Ha? Urumba yabifatata. Oya Dina nawe woshye. Sasa si cyumweru wanyatse? Icyumweru cyabuye imisi bidire. Nimesi bidibura. Ukomeje koko? Asa chance wigeze usaba burundu? Wasabye umwaka cyangwa ukwezi? Umva ndikorekera kureba Dina. Eh Umva se shahagara ngo nagushakaga umva wa nturo wa munyamagambo nari ngushaka ngo kene cyane hagarara ngaha umbwire utari kunkingiriza gukingiriza se mwibiki umbwiye ngo hagarara wa nturo wa munyamagambo kandi ati sha none Patrick nahagaze nagushakaga buriya maze iminsi ndi kukwigaho cyane Vuga. Muri gahunda mfite bije y'abantu batatu. Harimo Patrick, harimo Dina. Undi we ntago ndabyitekerezaho neza cyane. Ntago yari. Harifashanyo se waba ugiye kuduha wenda ko numva ngo gahunda ufite ngo. Fashanyo. Bari nyende karitas. Wowe na Dina. Noneho usha umuntu mugira. Mana ya. Ukiraho ngaho buretse. Chance muri ibi bihe kuva Imana yankuriye igitangaza ngahumuka sigaye nigengesera kuko mbere yuko birabimbaho ntago nemeraga Imana nari umuhakana Imana kuko yaba ari imbere ukivuga ngo hagarara sha niba ari wanturowe wagikiwe nakagombye kuba nagukubisa urushyi rwa mbere rero wambonye ubu ndeba nabaye icyaremwe gishya narahindutse sinyiri wa wundi Niyo mpamvu nemeye nahagarara. Rero shase mbabarira utambere igisitaze. Shase ndakwinginze. Mbabarira utazatuma. Nongera nkasubiraho nahoze kubera wowe. Nange ndakumenyesha yuko re Patrick. Ndakurwaye. Mukuzi umuntu arwara igisebe ku mutima akaba ko gishiba uranyumva nibyo koko ufite impamvu ya ndwara kuko nakuboneye ubusa ntayigira yego nakuboneye ubusa ngubu biracyambabaze nkurebye bintareke isese mu mutwe wanjye urumva neza waruzi kutomboye igipupe igikinisho ikintu kitareba kitatekereza uzajya ubwira ngo vayo shaka koko kikaza Urugiye gukoresha warize kugiye gukoresha umubiri wanje nkuko bishaka. Ufitiye gahunda. Gufite gahunda. Reba. Imana iri mu ijuru. Yangizeho gahunda mbere yuko wiyingiraho. Sibyo? Kawa noneho. Wowe. Reba. Iriya. Irandeberera amanywa n'ijoro yandebereye ntareba. Indinda sida yawe. Ubu ngubu nibwo ugiye kumenya chance uwo ndiwe. Shase ndagusabye ntukongere kwitambika mu nzira yanjye none se aho warugiye waruzi ko ntahari se ngo warugiye kureba ndende n'ubwo kuri telefone warugiye kwande kwa Dina ntagari kwa Shase hey ubu ngubu noneho uraje zayibone ko ari wanjye rero okay deka nkomeze ngende Ariko nagusabye ngo utazasubize nyuma. Nshaka kugenda. Hari ikintu ngiye kukubwira. Kandi ikintu ngiye kukubwira, nagatego uzagomba bitera amagambo yawe.
ufite icyanzanye kwa Dina. Urakizi neza? Ntacyo namenya kuko. Ukeka ngiye ushanze se nabantu nzenye nabo muri kigali nabuza homba. Mhm. Dina ndashaka kumuroga. Na Patrick mwese mukamvira mu nzira. Uvuze ngo Dina? Dina ndashaka kumuroga nkamuvana kuri iyi si. Nawe Patrick. Aho ngaho no gutegeye. Kubera umuntu wawe gi. Niho ngutegeye honye. Bivuze ngo nimbivuga nanjye uzanyica. Uri mu nzira. Ariko shaza. Oya. Patrick, genda gakeye. Umva. Kuko ubu sindi wawe. Uru rugo ruriya rugo. Rwa Dina. Nta kintu uzadutwara wowe na kimwe. Kandi nawe nta kintu azabo. Uraje zambo niho. Sha. Ikintu kinzanye rwose na gahinda kenshi mfite. Na gahinda kenshi muvandimwe niwe muvandimwe mfite. Umbabarire nimbabazi ndi kugusaba. Ariko ntukanse. Ariko ndafuro reka nkubwire. Jyewe buriya rero hari kibyutsetsa ukanambabaza. Ngo igose ngo mbabarire ngo nyinini. Ndakwingize. Ariko hajye wibagirwa amagambo bumumbwira ngo nagakiza kanje nakibundi. Ndakwinginze nk'umuvandimwe. Mbabarira Papa Kennedy ntazamenye biriya bintu. Umbabarire rwose, umbabarire nimba uri umuntu umva. Wanshikiro. Wagira ute? Rurarutoki ndi kuburana. Nabugabana nawe ari kukambikira ibanga. Ese ubwo ibanga uvuga nibangake? Nzakubikira. Ko mfite ibintu byawe byinshi by'ibitindi gasani gusa ibanga nzakubikira ni nkabanga kibi nyina nkayo mabanga yose ibitindi gasani ni ibyo byose ibanga ngo nzakubikira unsaba muri ibyo byose ni ihe dafuro ndakwinginze aya wari amabigusa ndakwinginze ariko nk'umuvandimwe nacyo mbwira iryo banga nzakubikira mbabarira iryo banga uzaremire Inyimi ni rihe nyine mbese kutavurivuga. Ibyo byose uri kumbwira by'ibitindi nyagasani uzabimbikire mbabarira rwose uko nashiriye. Ariko dafureka ngo basi. Umwana w'abandi. Uko nagenje gute umbabarire rwose. Mbabarire ntuzabibwire papa kandi kuko papa Kennedy noneho tekeza nk'umuntu w'umusirikare. Nta n'ikintu waba uri kumubwira ariko dafureka ngo basi. Yanshishaho. Akagutisha kwese watishije nk'umugore we umwana ukagenda ukamubabariza mu buzima bumeze kuri abayeho n'abaziritse kuki wawe takubabaza nawe ngo umve ko umubiri murumuna wawe yari afite umubiri nk'uwo wawe kuki utinya kwibyukurira abandi wowe batabigukorera niko dafuro ariko ubundi uzi ko wambonye nk'umukirisito wa nawe wambonye Ni nagasuzuguro kumorera mu rugo umbwira ibintu bidafite 12. Burije ngo ubumwe ngo nagakiza kakurimo kuko nanze kukubikira amabanga. Waravuze ngo nabukira isitu bwanjye nagakiza kamba bako kora ko nakubikira ibyawe reka nkubwire. Nakwifatanya nawe mfite nabivuyemo nabonye ko yari narakoze amahano nk'umuntu w'umukiri isitu. Urumva? Kubiki ni nkaho mfatanyije nawe icyaha. No kuribika no gufatanya nawe icyaha. Turumvikana inkora maraso nkawe daforoza ayo biriya byose nzabishyira ku mugaragaro akawe kajye kagaragara nyine uzaba wungutse icyo ushatse kunyicisha mbwira inyungu zabo bikwiyemo kugira ngo unyicishe ariko daforo mwicisha kuki se wowe ubundi wowe utapfa kwa ruko nta nukwishe wowe upfuye ukajya mu none se ngo nta nunyishe wowe nujya kuvuga ayo magambo nuvuga ayo magambo utekereza ko nzabaho cyangwa nzaba uri kubibwira n'umuntu w'umusirikare none w'umusirikare nyine ndakubaje daforo turaganira ndakubajije kutinya gupfa uriya murumuna wawe ko wamwishye ubahara ari kujya ahara aranezerewe ahara ari kureba umwana we ahara ari guteta nk'uko yatetaga ku mugabo cyangwa ari aho yibagirwa ubuzima bwose kuki se wowe upfuye ubundi nakwemereye ko nabikoze sibyo murumwanje naramwishye nakwemereye rero ndabizi wakomeje ubihakana ariko ngiye nari mbizi ku mutima wanjye nabikwemereye noneho nk'umuntu nemereye icyo cyaha uvuga kuri umukirisito uri umukirisito ko mbabarira ibyo nabyo ubona mvuga ko ndi umukirisito we nabyo ubona
rwose ushatse wambikira ndafuramvira mu rugo ikiru cyose nzakigira vira mu rugo icyo kiru cyawe uzakigumanira ndabizi ntabwo ndi burare hano ndafuramvira data twese uri mu ijuru ndagushimiye n'ukuri ndagushimiye kuri imana nzima ndagushimiye kugira neza ndagushimiye kugiye kungira neza uhabwe icyubahiro mana ndakwereka ibibazo byanjye kugira ngo ubikemure mana ndakwereka agahinda mfite mana ndakwinza kugira ngo uhanagure burundu mana kwinginze ngo nyere ku mugabo wanjye koko niba yaraje mu gakiza keza ndakwinginze kujya munyereke koko niba yarahindutse mana ndakwinze kujya ngundindira umwana ndakwinginze nyagasani kugira ngo turinde tugire neza gera neza umuryango wanjye ugirire neza ubugingo bwanjye mana ndakwinze kugira ngo ndakwinginze kugira ngo uzakomeze umpe ibitunga umubiri wanjye ndakwinginze uwiteka we ndaguhamagaye n'ukuri ndaguhamagaye uhoraho kugira ngo uzamanuke nanjye ndakwereka izi nzira zose ndakwereka inzira zose urugo rwanjye rwaciyemo ndaguhamagaye mana kugira ngo ukomeze uruhagarike nyaguhora ku ngoma we uruhe gushikama mu izina rya Yesu nahamagaye umwanya satani mu izina rya Yesu imbaraga z'abadayimoni zose zinera mu izina rya Yesu imbaraga zimuza amahoro ndakwinyize mwa Imana imigambi yose ya satani ndayirukanye mu izina rya Yesu Richa. Urakabije. Ukabije kwikunda. Urimo ureba kuri ibibazo byawe kandi ibibazo urimo. Ibibazo urimo. Harabaho ufashe kubirwana. Uwima agaciro. Urabirengagiza niba ubafasha. Kandi uba barakurengeye bakagufasha. Imana irambiwe amasengesho nk'ayo ngayo yo gusubiramo buri gihe wikunda wikura wishyira ntabwo Imana ikwishimiye fata iminsi y'ubuzima no kwiza imbere yayo yongere kwishimira ubunona winjire mu ishuri wongere wige wige umenye uko uzashyikira bagenzi bawe uzabakunda kuko ijambo ravuga ngo ukunda mugenzi wawe kuwikunda ntabwo uzikunda gusa aho ukunda na bagenzi bawe Dina ntega amatwi witeka Imana ikomeye iranyoheje mu mubwire amagambo hinduka hindura imyumvire imigendere imikorere kuko ishuri ugiyemo rigiye kukwigisha byinshi ugiye kwiga uzagaruka uri ku murongo wasenze cyane ariko iryo sengesho naryo ryamariye uwiteka urisengera ubwawe gusa ntusengera abandi nawe ukaba ugomba kubasengera kandi ndabizi ko isengesho rifite akamaro ku bizeye reka gusenga iryo sengesho ntabwo ryishimiwe n'uwiteka